imana jyewe yambwiye ko izanyubakira urugo 2007 ibisoza 2022 ngo ye hari umuntu uvuze ngo ye hari hashize imyaka 15 ariko nabwo mbizi hari aba twagendanye bambwiye baturi igipfu ngo ino tukwereka aho bakuvura nuko ndeba kumvura nsanga na muganga uruta Yesu igitenge cya mbere bakimaye 2013 Imana imaze kumbwira ngo andika amajyambere ndayandika 2013 ariko ibaze ko amajyambere nanditse 2013 nayatahanye 2022 2015 napfushije ubukwe banyerekanye irembo ryafashwe itariki izwi bupfa mu kwa 7 buri mu kwa 8 numuvuga butumwa nyobora icyumba subize mwari sinayoboraga icyumba nayoboraga icyumba cy'amasengesho igahogo burapfa mama urave na mubone mama urave sibwapfuye nibwapfuye uhari burapfa barazinyoye burapfa narize inyigisho z'umubano ako gakayi nigiyemo n'ubudakagira burapfa naraguze amajyambere 2013 bupfa mfite ibitenge bupfa mfite ikayi yuzuyemo ibishyingirano burapfa murabyumvise ahantu hamwe naje kubabwira izina hangahe Kigali mageze ndavuga ngo nitwa Umutangana Claudine kuri ya nababwiye ariko hakaba hari irindi zina banyita maze kubwiriza batujyanye kuduha amazi yo kunywa n'ibiryo byo kurya umudiyakoni urimo kudukara urimo wari urimo kunkarabya akajya avuga ngo ni koma ngo waturutse igahogo nawe uri igahogo ngo ni koma ngo waturutse igahogo ni ngo none se ngo hari n'ubundi mukobwa ngo uzi kubwiriza ngo witwa Tudeye ngo mukobwa ariko ngo ni uri ku isoko mu byuvuga ngo yapfushije ubukwe ngo arabivuga ama makuru y'umuntu witwa Tudeye kandi ari jewe urumva abantu byari byageze barayama ndavuga ni rero ubusatani arashaka ko ntarya bintu biryo shetani unipishe ni piti ndabanza mbirye amagambo nze kuyumva nyuma mwabyumvise system narabanje ndabirya nza kumva nyuma ko bavuze umuntu witwa Today ari wowe wahikura gute hari umuntu twahuriye ku muryango w'urusengero igahogo muri iyo minsi arambwira ati mama umbabarire unyereke umuntu witwa Today ese Today umufitiye ubutumwa ngo Today ngo ndashaka kumumenya none se urashaka ati bambwiye ko ari umusitari hano wapfushije ubukwe bugiye kuba ngiye kuyobora amateraniro hari kuwa 2 imbere y'uko saa 3 zuzuye kuko saa 3 zuzuye nabaga ndi ku ruhimbi ibaza umuntu wazindutse aje kureba Today wapfushije ubukwe none barakubitanye Today uri buyobora ariko mbwira Yesu ndamubwira nti ni hahandi hawe sinzakurekura ibyo uzankora byose ndi kumwe na haleluya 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 hari abantu bumva barimo kubona inzugi zakingutse ngo bamfashe bikirize amena cyane haleluya cyane haleluya twashyizweho ikimenyetso Uwiteka z'abantu be twashyizweho ikimenyetso hindukirira ibigeragezo uhindukirira intambara uhindukirira amakuba uyabwire ngo nashyizweho ikimenyetso amen ndumva nguwe neza
kereka iyo twongera tugasenga tugahita twitahira. Aleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Muwe mubibitsa ahantu dusomira ijambo twongere turisengeremo. Muranyemereye? Nitwa Umutanga na Claudine. Ibyo birahagije. Tugiye gusomira ijambo riri mu byakozwe n'intumwa igice cya 27. Turarisengeramo. Ntabwo ndi mu batinzi. Ariko nimubibika nimubijugunya nimubigarure biraba byabaye bibi. Ariko nimubibika ahantu mukaza kongera kubizana tugiye gusenga biraba byiza kurushaho. Byakozwe n'intumwa igice cya 27. Turasoma duhereye ku murongo wa 22. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 27. Dusome duhereye ku murongo wa 22. Haravuze ngo kandi none ndabakomeza nimuhumure. Kuko muri mwe hatazapfa n'umwe keretse inkuge. Kuko iri joro iruhande rwanjye hahagaze marayika w'Imana nduwayo nyikorera akambwira ati Paulo witinya ukwiriye guhagarara imbere ya Kayisari kandi dore Imana iguhaye nabo mugendana bose. Nuko nimuhumure mwa bagabo mwe kuko nizeye Imana yuko bizaba uko nabwiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndumva nshaka kurangiza iyi nkuru. Dusimbuke tujye ku murongo wa 41 tumenye uko byarangiye. Aravuze ngo ariko bageze mu ihuriro ry'amazi basekura inkuge ku butaka bwo hasi y'amazi. Nuko umutwe w'inkuge w'imbere urashinga niwanyeganyega maze uw'inyuma umenagurwa n'imbaraga y'umuraba. Abasirikare bashaka kwica imbohe kugira ngo hatagira uwo muri zo woga agacika. Ariko umutware utwara umutwe ashatse gukiza Paulo agwabiza imigambi yabo ategeka yuko abazi koga biroha mu mazi kugira ngo abari bo babanza kugera ku nkombe n'abandi nabo bamwe bamwe bagenda ku mbaho abandi ku bindi bivuye mu nkuge. Nuko muri ubwo buryo bagera ku nkombe bose bagira gute? Bose bagira gute? Haleluya. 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 Imana ishimwe. Ndumva umutima wanjye unezerewe kandi numva nshaka kongera gusenga pe. Numva nshaka uburyo bwo kongera gusenga. Paulo afite amagambo meza aravuga ngo nimuhumure mwa bagabo mwe nizeye Imana ko bizaba uko yabimbwiye. Reka mbabwire nimuhumure mwa bakristo twizeye Imana. Imana ntizadutanga mu maboko y'abatakebwe. Imana ntizadutanga mu migambi y'abantu babi. Mwizere Imana na Yesu mumwizere. Amen. Amen. Niryo jambo numva nshaka ko tuza gusengeramo. Tumaze iminsi twiga ijambo rivuga ngo kubeshwaho no kwizera. Abatari bari muri ranshawa reka tubibabwire. Tumaze iminsi turi ku ijambo rivuga ngo kubeshwaho no kwizera. Ariko noneho enihakore ijirimo kubihuhura iririmba indirimbo zivuga ngo twashyizweho ikimenyetso. Ndumva nshaka ko tubyumva kuruta uko tubiririmba. Ndashaka ko tubibamo kurusha uko tubiririmba. Haleluya. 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 Hari igihe intambara zisukiranya zikaza intambara zikaza zigahera mu rugo zikagera mu kazi zikava mu kazi zikajya mu baturanyi ukabona hariho uruhererekane rw'intambara. Nawe zihindukirire uzibwire ngo mwantambara mwe mwari muzi ko nashyizweho ikimenyetso. Kubyizera nibyo bikora kuruta kubiririmba. Kubyizera birakora kuruta umuziki wabyo. Twashyizweho ikimenyetso. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe ko twashyizweho ikimenyetso n'amarembo y'ikuzimu. Umva ukuntu babivuze ngo n'amarembo y'ikuzimu ntazagira gute. Hari akandi gakorasi baririmbye ko mpise nkibagirwa. Satani ntashobora. Ariko ubu ngubu nimwahumurika ko tuzataha. Haleluya. Haleluya. Isi
turimo ikirere turimo kiradutegeka kuba mu isi yo kwizera kiradusaba kubeshwaho no kwizera ubuzima tubayemo ibyo duhura nabyo biradutegeka biradusaba kubeshwaho no kwizera twagiye tubona abantu benshi bagiye babeshwaho no kwizera harabuzi haraba wenda utanazi ariko barahari mu gitabo cy'abaheburayo 11 bavuga intwari mu byo kwizera bakavuga n'ibyakozwe no kwizera muri 30 haravuga ngo kwizera niko kwatumye inkike z'i Yeriko ziritagurika icyama barokore bagatunga kwizera kurusha siyansi hari abantu bizeye ibyo bize bitwa abanyabwenge babwiwe ko Yesu yavutse ku ikimenyetso kizabibereka ari inyenyeri bayoborwa n'inyenyeri ariko ubwenge bwabo nibwazamo kwizera inyenyeri bajya kuyishakira kwa Herode kuramo ubwenge bwinshi ongera kwizera utazajya gushakira ibyawe kwa Herode utazajya gushakira ibyawe muri Egiputa ongera kwizera ureba ku inyenyeri yawe yereke soka kwa Herode uzabona inyenyeri yawe igomba kukugeza neza mu mugambi wa Yesu haleluya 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 ntabwo numva nifuza ko dusenga ku wa mbere tugasenga ku wa kabiri tugasenga ku wa gatatu tugahindukirira kwa Herode twaramenye amakuru Imana yaravuganye natwe ivugana natwe mu iteraniro ry'abantu benshi ivugana natwe mu nzozi ivugana natwe mu ishyamba ryayo abaririmbyi bararirimba Imana ivugana natwe nurangiza ujye gushakira inyenyeri yawe kwa Herode soka kwa Herode nibwo inyenyeri yawe uzongera kuyibona igihe abanyabwenge basohotse kwa Herode ngo inyenyeri yarongeye iragaragara ngo bagenda bayikurikiye numbaza ubwenge ukuntu bwari bubayobeje hari igihe logike zituyobya ariko nushyira mu kwizera ntabwo uzayoba abizeye Kristo abantu bizera Yesu ntabwo bazayoba nibatakaza ibihe byabo Satani arabegera bakamubona ko yaje ariko bagahita baririmba ngo watsinze Satani Yesu haleluya haleluya kwizera Yesu naho bihuriye no gukurwaho kugeragezwa niba wizeye Yesu egare kugeragezwa uzageragezwa kuva ku munsi wa mbere wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe ni urugendo rwo kugeragezwa ariko muri urwo rugendo ubona nde ari Herode ari Farawo ari Yesu ubona nde ubona ninde uri bakureba Yesu arahari wabwa yaravuze Imana yarabivuze muri Yesaya 41 iravuga ngo nzajyana nawe nunyura mu mazi ntabwo azagutembana nuca mu muriro ntabwo uzashya ntabwo bikuyeho kutazawunyuramo kuwunyuramo uzawunyuramo kugera mu mazi uzayageramo ariko nugera mu mazi ujye uhindukira urebe Yesu umubwire ngo Yesu aho wavuze ko amazi atazantembana nije nawe haleluya haleluya ugahita uririmba ngo Yesu watsinze Satani naho uratsinda naho ngaha ndi uratsinda umugabo witwa Kalebu Kalebu igihe yari avuye gutata Kanani kubera insinzi yarazanye yarazanye n'abandi bagabo 11 nawe akaba uwa 12 hanyuma bagarutse abagabo 10 bose baza babari nk'uru z'incamugongo babwira Mose na Aroni n'iteraniro ngo baramubwira ngo Mose na Aroni twasanzeyo abagabo banini barebare abo ngabo twahagararanaga nabo tugasanga tumeze nk'inzige tukasanga tumeze nk'inzige kuri bo none urashaka ko twebwe n'abagore bacu n'abana bacu tuzajya kuba abagaragu b'abanaki aho kugira ngo tube abagaragu b'abanaki dusubiye muri Egiputa ako kanya ntabwo barenze aho ngaho ntibasubiye muri Egiputa ntibageze n'i Kanani barimukiye mu butayu kandi bari bafite amasezerano kuba ufite amasezerano ni kimwe no kwizera kuzarya ku masezerano ni ikindi nugwiza amasezerano menshi ahubwo ugwize kwizera kwinshi niba ushaka kuzarya ibyiza
byo mu gihugu niba ushaka kuzabana n'Imana neza uri hano mu isi uyizere cyane kurusha kwigwizaho Imana yaravuze Imana oya abavuganye n'Imana bagabanukiwe mu kwizera gato barimbukira mu butayu habonekamo umugabo witwa Kalebu n'uwundi witwa Yosuwa arababwira ngo erega kuba abagabo banini bahari si ikibazo Haleluya kuba bagabo banini bahari ibyo ntakibazo tubibonamo kuba bari barebare ibyo ntacho bitwaye ikintu kimwe gusa gikenewe ni kimwe nuko witeka yaba twishimira nico gikenewe ubunini bw'ibibazo ubunini bw'intambara ubwinshi bw'abakugerageza ubwinshi bw'abakurwanya ntabwo ari byo kibazo ikibazo ni iki ngiki uwiteka aracyakwishimira uri ku rwego witeka yakugabiza abanaki uri ku rwego witeka yaguhereza Kanani ikakohereza Kanani aho bambara ubusa aho basinda aho bagira ubugome aho bicana imbaraga ufite zakwimukana huri zikakugeza Kanani ukajya guhindura Kanani kuba muri Kanani n'igihugu cy'amata n'ubuki ariko hari icyo bisaba kwizera ko imbere yawe hari abanaki barebare ariko uzabatsinda ukizera ko nubwo ari barebare uzabatsinda bakava imbere yawe kuba muri Kanani bisaba ko ufite imbaraga warazizigamye ku buryo uzagera imbere y'abasinzi ukicarana nabo ukagendana nabo udasinda kuba muri Kanani ntabwo ari ibintu byoroshye nubwo twese tuba dushaka mana twarakuririye ariko witeka kubera ikiduheza ahangaha reba neza ko Imana niramuka iguhaye amafaranga utazakumbura utuve reba ko ufite imbaraga zizatsinda ibyo abandi baguyemo reba ko ufite imbaraga zizanesha ibyanesheje abandi reba neza kuko abatari bazifite barimbukiye mu butayu bafite nza nta kintu cyiza nko gukomeza kwizera Imana nta kintu cyiza nko gukomeza kubana n'Imana haleluya ko munyihoreye haleluya Yosuwa na Kalebu bageze i Kanani habaho igihe cyo kwirukana abanaki n'abahivi n'abayebusi hanyuma Yosuwa atanga gakondo ku bantu bari kumwe ariko yibagirwa Kalebu ngo amare kumwibagirwa Kalebu aragaruka aramubwira ati ariko Yosuwa ntabwo wibuka ibyo Uwiteka yatuvuzeho nge nawe turi Kadeshi Baruneya tujye twavaga gutata iki gihugu tugatabaruka amahoro tukazana inkuru nziza mbabarira ubyibuke Yosuwa aramubwira ngo ndabyibuke ko mbyibutse namaze gutanga gakondo ndabigira gute hasigaye umusozi umwe witwa Kiriyati Aruba iyo usomye muri Yosuwa 14 hakubwira ko Aruba yari umugabo w'umunaki ariko ngo mubi cyane ariko umugabo witwa Kalebu arahagarara aramubwira ati nyibuka mu minsi ya kera nyibuka gisengera mu cumi Nyarugenge nyibuka nyibasha guterera imisozi nyibuka haleluya cya gihe uko warunzi naragera i Kigali cya gihe uko warunzi narahura n'ibi cya gihe warunzi kwa kundi warunzi za mbaraga nari mfite mu myaka 40 n'uyu munsi nizo nyifite ntabwo ari ibintu byoroshye ntabwo ari ibintu byoroshye uzi kugusezeranya mu kwezi kwa mbere ngo Imana iguhaye urubyaro ukamara imyaka 10 ugifite imbaraga nk'izo wari ufite mu kwezi kwa mbere uzi kugira ngo Imana ikubwire ngo izakubakira urugo ufite 20 ikazabisoza muri 40 ugifite imbaraga nk'izo wari ufite mu kwezi muri iyo myaka 20 mugira ngo biroroshye Imana jyewe yambwiye ko izanyubakira urugo 2027 ibisoza 2022 ngo ye hari umuntu uvuze ngo ye
hari hashize imyaka 15 ariko nabwo mbizi hari abo twagendanye bambwiye baturi igipfu ngwino tukwereka aho bakuvura nuko ndeba kumvura nsanga na muganga uruta Yesu igitenge cya mbere bakimaye 2013 Imana imaze kumbwira ngo andika amajyambere ndayandika 2013 ariko ibaze ko amajyambere nanditse 2013 nayatahanye 2022 Ibi ni Imana ivuga bisaba kwitegereza ufite kwize iyo namutse mu kwize nibyo ikarebu yabwiye Yosuwa aramubwira ngo zambaraga nari mfite ngifite imyaka 40 ubu hashize 80 nita eleto sakita n'ubu nizo ngifite biratangaje kuba umuntu yagira butike imbaraga zikamushira biratangaje ku modoka imwe gusa utunze imbaraga urazimaze biratangaje kujya mu ndege rimwe gusa imbaraga uzimariye Dubai biratangaje kandi birababaje Karebu yaravuze ngo Yosuwa ndacyatabara ngatabaruka amahoro iby'imyaka nta kibazo ntacyo bintwaye nigiye maze ndwanirira abandi bakajya mu mazu njyewe ntarabona gakoro ndacyafite kwihangana ndacyafite kurimbira ndacyafite gutegereza haleluya haleluya yari agifite kwizera kwazabona gakondo ye ngo bamu umusozi mubi cyane aravuga ngo iby'umusozi ntacyo bivuze nta nicyo bintwaye kuko imbaraga ndazifite hari ahantu Imana yaguhagarika ugahita wikurayo ukavuga ngo nta mbaraga ngifite zo guhangana ni biradusaba kuba amaso biradusaba gukomeza kwizera biradusaba kubeshaho no kwizera haleluya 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 hari abantu muheruka nari ibikara uyu munsi utamenya niba ari bo kandi bakiba mu nzu y'Imana kubera iki butike imwe babonye cyangwa iduka rimwe babonye nawe uzi niba Imana yaritegura kumuha amaduka 5 ariko kuri iduka rimwe gusa urabyangije ubyangirije Dubai ubyangirije mu Rwanda ubyangirije he na wamenya umubare w'imodoka Imana yandaga kugu ariko muri 30 mu myaka 10 umaze ubonye imodoka urangije utangiye kubivangavanga wabivanga ariko karawe yaravuze ngo mu myaka 40 maze 45 yiyongera kuri 40 nari mfite ndacyatabara ngatabaruka amahoro ndacyasenga nkuzura umwuka wera ndacyaririmba ibihe byiza bikaza ndacyatanga icya 10 n'amaturo sindabirambirwa ndacyafasha imfubyi mafasha abakene ndacyarya ibiri muri gahunda ndacyanywa ibitabujijwe muri iyo myaka ukabuka ibifite haleluya haleluya ikibazo ntabwo ari Imana ikibazo ntabwo ari Imana Yesu yigeze kubwira abigishwa be muri Luka 18 asoje kubigisha gusenga nibyo umupfakazi harababwira ngo mbese Yesu naza azasanga kwizera kukiri mu isi ndashaka ko twinjira mu isi yo kubeshwaho no kwizera haleluya ukinjira mu isi yo kubeshwaho no kwizera ukavuga ngo uko bizagenda kose ibyo nzanyuramo byose nzakomeza kwizera Imana haleluya nzakomeza kwizera Imana reka mvuge Pawulo kugira ngo tuze gusenga Imana Pawulo yari agiye kwa Kayisari kubonana nawe kuburana iki gihe yari imbohe nk'izindi zose nababwiye ko kumenya Yesu bidakuraho kugeragezwa ngo hari abaje bavuga bababwira ko kwa Yesu binagana njyewe ntabwo babimbwiye cyakora icyakora nari nzi ko hari amahoro yuzuye reka rero mbabwira aya mahoro tuvuga aya mahoro afitwe n'umuntu wizera Yesu ukunda Yesu ubihamanya n'umutima we kuko abandi basenga basengera ku bindi bintu babitse mu mutima bahora n'ubwoba kuko bakiriye Yesu barabitwereka ariko ntibabyiyereka
ubwabo bananirwa kubyiyereka, bananirwa guhamya ko bakiriye Yesu, birabananira banga kumukunda, babimika ibindi, hari ibindi byari bibarimo banga kubyimuramo ngo bimikemo Yesu. Abo bahora n'ubwoba, bahora n'insinzwi, nibaze gutsinda, ariko abantu bakiriye Yesu by'ukuri akababera umwami. Haleluya, eniyakore haleluya, akababera umwami, akababwira ngo ibi ntimubirye, ibi ntimubyambare, ibi ntimubinywe, aha ntimujyeyo, aha ntimuhice. Ni umwami, ni umwami. Abo ngabo bafite amahoro, barumva, barumva nta handi hantu heza nko kuba muri Yesu. Ejo hari umuntu wambwiye agakuru keza, arambwira ati shatude nagenze ahantu henshi heza, atari ko nta hantu ndabona handutira mu cyumba cy'amasengesho. Ako kantu kankozeho, umva karandyoheye, icyama abantu benshi bakaryoherwa no mu cyumba cy'amasengesho. Reka nivugire Pawulo. Pawulo aha yari arimo kugeragezwa, ari muri gereza, ari kumwe n'izindi mbohe nk'uko mwabyumvise. Ariko ngo umunsi umwe ngo bari bari mu nkuge, bari mu mazi, inkuge irabazutaguza cyane, ni inkuru ndende, kugeza ubwo bajugunye imyenda mu nkuge ngo umurabo uhagarare, bajugunyamo n'ibyo kurya biranga guhagarara. Ariko ngo umunsi umwe ajya imbere y'Imana arimo gusenga. Haleluya, cyamwanyikirije haleluya, haleluya, ngo ajya imbere y'Imana ngo arimo gusenga, ngo Imana iraza iramubwira ngo uhumure. Haleluya, kandi uhumure, ukwiriye guhagarara imbere ya Faisa, ya Kaisa, ukwiriye guhagarara imbere ya Kaisa, guhagarara imbere ya Kaisa ntabwo ari ukugenda uririmba, ntabwo ari ukugenda uvuga ngo kwari guhagarara yakava kwa Kayisari atsinze, nicyo Imana yamubwiraga. Ariko mbere icyo nshaka kubabwira, bari bafite ubwoba bw'umuraba ugiye kubicira mu nyanja, bari bafite ubwoba bw'umuyaga ugiye kubicira mu nyanja. Niba ari ibintu byugarije isi, ni umuraba, ni umuyaga. Bimize benshi, bimize abagabo basenze, bimize abagore buzuye umwuka, abasore n'abakobwa bahoze bakijijwe, umuraba n'umuyaga birabacyanye kuko biruzuye. Ibyo nibyo byari bihangayikishije Pawulo n'izindi mbohe, bagira ubwoba, baratinya, babona ntibazava muri iyo nyanja amahoro. Ariko Pawulo ari imbere y'Imana aravuga ngo muhu, Imana iramubwira ngo uhumure, kuko ntacyo uzaba wowe n'abo mugendana bose. Ariko ma, haleluya, haleluya, icyaduha uburyo bwo gukunda gusenga, icyaduha uburyo bwo gukunda gusenga, tukavugana n'Imana, tugasabana n'Imana, aho niho Imana izadukiriza, idukizanye n'abo turi kumwe. Amen, idukizanye n'abo turi kumwe, kuko mu gusenga niho hantu Imana iba biyoroheye. Hari ahantu Imana itaba, Imana ntabwo nzi niba ku mucanga, Imana ntabwo nzi, ntabwo sindagiye ngo ndebe ko nayihasanga. Hari ahantu ntazi niba Imana, ariko hari ahantu nzi neza ko Imana iba. Njyewe nabarangira mu masengesho, aho hantu nzi neza, nzi neza, nzi neza ko Imana ihaba. Hari ahandi hantu utapfa kuyibona, ariko mu masengesho ndabizi neza, uzajyayo uzahahurira n'Imana, ntuzasenge ngo urambirwe, uzasubireyo uvuge ngo ahangaha ndabizi kuhaba. Uri hehe ko ngushaka? Mu masengesho Imana irahaba. Haleluya, aho niho Imana yerekeye Pawulo, iramubwira ngo nta n'umwe muri mwebwe uzapfa, ariko hari ikintu kimwe kizapfa. Hazapfa inkuge, inkuge izapfa, inkuge izapfa. Wakwibaza ngo, wakwibaza ngo, reka mbivuge gahoro, wakwibaza ngo niba inkuge izapfa tukaba turi mu nkuge, ayiwe Yesu we, mumbabarire namwe mumuzi, mumfashe kubitekereza. Aba hejuru haleluya, muri kumfasha kubitekereza. Niba inkuge izapfa tukaba turi mu nkuge, tuzabaho gute? Tuzabaho gute? Inkuge kwipfuye kandi tukaba tuzaba turi mu nkuge, tuzabaho gute? Inkuge yapfuye, yamenetse,
twebwe icyo gihe tuzaba turi he ariko Pawulo yorengeje ijambo rivuga ngo nizeye Imana ko bizaba uko yabimbwiye haleluya iby'inzira z'Imana si ngombwa kubimenya si ngombwa kubitindaho izere Imana ko bizaba uko yabikubwiye yakubwiye intsinzi izere kuzatsinda yakubwiye kuzabaho izere kuzabaho uburyo uzabaho ibyo biri mu maboko ya haleluya haleluya ndumva nahaguruka nk'abasanga aho ngaho haleluya mwanyikirije haleluya namubwira ngo inkugi zameneka ariko nimeneka uzaba ubizi neza ko ariho gutabara kwawe gushingiye kandi twasomye iherezo ry'iyi nkuru ubwo ndashaka ko tuza kwinjira mu gusenga twasomye iherezo ry'izi nkuru bamama haleluya tumenya ngo inkuge yaragiye ngo imaze kugenda ngo isekure umutwe ngo ku butaka bwo munsi y'amazi muri kubyumva ubutaka bwahe ari ubwo rwo hejuru ku musozi n'ubwo munsi y'amazi sinzi ahantu bari nta nubwo nzi ahantu amazi yari ageze ariko icyitonderwa ni uko Pawulo yagombaga kurokokana n'abo bari kumwe bose icyo ni cyo gihagije ibyo ni byo yagombaga kwizera naho kuvuza induru ngo turapfuye ngo birarangiye ngo ubwo bihombye ngo ndabahonte Yesu ugabanye urusaku rwihorere tumbira Imana wibaza uti Imana wambwiye ko ntacyo nzaba warabivuze ko nzaba i Kigali none ntacyo nkora warabivuze nzabaho gute ko abana banjye baziga warabivuze nta bwoba mfite uyibwire ngo nta bwoba mfite Yesu we napfushije ubukwe banyerekanye irembo ryafashwe itariki izwi bupfa mu kwa karindwi buri mu kwa munani n'umuvugabutumwa nyobora icyumba subize mwari sinayoboraga icyumba nayoboraga icyumba cy'amasengesho i Gahogo burapfa mama urave sibwapfuye uhari burapfa barazinyoye burapfa narize inyigisho z'umubano ako gakayi nigiyemo n'ubudakagira burapfa naraguze amajyambere 2013 bupfa mfite ibitenge bupfa mfite ikayi yuzuyemo ibishyingirano burapfa murabyumvise ahantu hamwe naje kubabwira izina ahangaha i Kigali mpageze ndavuga ngo nitwa Umutangana Claudine kuriya nababwiye ariko hakaba hari irindi zina banyita maze kubwiriza batujyanye kuduha amazi yo kunywa n'ibiryo byo kurya umudiyakoni urimo kudukara wari urimo kunkarabya akajya avuga ngo ni ko mango waturutse i Gahogo nawe uri i Gahogo ngo ni ko mango waturutse i Gahogo ni ngo none se ngo hari n'ubundi mukobwa ngo uzi kubwiriza ngo witwa Tudeye ngo uwo mukobwa ariko ngo ni uri ku isoko mu byuvuga ngo yapfushije ubukwe ngo arabivuga ama makuru y'umuntu witwa Tudeye kandi ari jewe urumva hantu byari byageze barayama ndavuga ni rero ubu satani arashaka ko ntarya bintu biryo shetani unipishe ni piti ndabanza mbirye amagambo nze kuyumva nyuma mwabyumvise system narabanje ndabirya
nzakumva nyuma ko bavuze umuntu witwa Today ari wowe wahikura gute. Hari umuntu twahuriye ku muryango w'urusengero igahogo muri iyo minsi, arambwira ati mama umbabarire unyere ku muntu witwa Today. Ese Today umufitiye ubutumwa ngo Today ngo ndashaka kumumenya. None se urashaka ati bambwiye ko ari umusitari hano wapfushije ubukwe, ubukwe bugiye kuba ngiye kuyobora amateraniro hari kuwa kabiri imbere yuko saa tatu zuzuye, kuko saa tatu zuzuye nabaga ndi ku ruhimbi. Ibaza umuntu wazindutse aje kureba Today wapfushije ubukwe, none barakubitanye Today uri buyobora amateraniro aririrwa ameza. Ewe ariko mbwira Yesu ndamubwira nti ni hahandi hawe sinzakurekura, ibyo uzankora byose ndi kumwe na. Haleluya, haleluya. Umumama umwe wa nari ngiye kubivuga amvumira muri rompuwe hari imuhanga aravuga ati tu wowe Today uzarinda upfa utabonye umugabo ubwushwanye na kanaka. Muri njye wahazamo akajambo keza ndamubwira ni kerekida zibyara abahungu zibaye zaracuze none abahungu baracyavuka. Nshaka kubabwira ko inzira zima wikomeza kuzibaririza, komeza wizere iki Imana. Haleluya, haleluya. Tekereza kuba Imana yarambwiye urugo 2:7, 2:3 ikambwira ati andika amajyambere nkayandika, 2:5 ubukwe bugapfa, mwongera kubura umutwe 2022 hashize indi myaka 7. Ubwo nibwo Imana yankoreye ubukwe, noneho nambara impeta kumugaragara izuba rivu ndayambara. Inzira z'Imana si ngombwa kuzibarira ibunaka n'ibunaka. Niba kubwira ngo ibi byarapfuye ujye uhita utambuke, naho ibyo kuvuga abarokore baravuga kandi ibyo bavuga hari igihe biba biriho. Kuvuga ko napfushije ubukwe ntabwo ari icyaha kuko bwarapfuye. Ntabwo cyari icyaha kuko bwari bwarapfuye. Rero ibyo kuvuga ngo baravuga bavuga ibiri byo n'ibitari byo, ariko aho ngaho sinahakererwa. Mwene Yesu mfite gahunda yo gukomeza ngasingira ibyo Yesu amfitiye, nta mpamvu yo gutindaho bavuga, ahubwo ndimo ndirukanka ngo ngere aho Yesu ashaka kombani. Haleluya. Ibibakerereje mu byihorere ahubwo mwirukankire ku byo Yesu arimo ashaka gukora. Pawulo abonye inkuge imenetse yari ategereje kureba ahantu Imana iri butsindire. Amen. Inkuge yaramenetse, Bibiliya yavuze ngo umutwe w'imbere washinze ku butaka bwo hasi y'amazi, uw'inyuma nawo ngo urakubita uw'imbere inkuge iramenagurika. Umurinzi w'imbohe aravuga ngo noneho tuzice. Mvuga igisubizo yarabonye aravuga ngo tuzice, dore ko umutwe w'abasirikare ngo aguhabize imigambi yabo ayiburizamo. Aravuga ngo muyireke. Inzira z'Imana zatangiye cyangwa ntabwo murazu? Zatangiye. Haleluya. Ayiburizamo. Kubera iki? Ijambo Imana yabwiye Pawulo muri rya joro rirakurikirana rikagera mu mutware, nubwo adacishijwe, nubwo atazi Imana, nubwo atazi aho yabibyavugiwe, ariko ijambo ry'Imana Imana yavuze irariherekeje no mu mutware ngo ba. Wowe wategereje inzira ko zica mu bo mwasenganye, niyo mpamvu wakererewe kugera aho ugomba kugera. Wategereje inzira zawe ko zica muri bene wanyu, niyo mpamvu wakererewe. Basiga wirukanke usanga Yesu aza aho bizanyu. Haleluya rata, haleluya. Yesu aza aho bizanyu, aza aho bizanyura, aza aho bizacu. Umutware udakijijwe utarasenganye na Pawulo, utarigeze wumva ijambo Pawulo yavuze. Yari Pawulo yari yarabibwiye imbohe, ariko ntiyabibwiye umutware utwara uwo mutwe w'abasirikare, ariko agahabiza imigambi yawe ayiburizamo kugira ngo ijambo ry'Imana risohore. Haleluya, haleluya. Hari ikindi kibazo cya kabiri cyavutse. Icya kabiri cyaravutse kivuga ngo
abantu bazi koga bazi kugira gute hejuru murahari abantu bazi kugira gute abari babiroha mu mazi bagende abatazi koga murabeho abatazi koga ubwo barajyahe abatazi koga bararuhamo ariko ntabwo ari ko bigenda kuko ijambo ry'Imana rifite inzira yayo ko mutanyumvise ijambo ry'Imana rifite iyayo iyaryo nzira ntabwo ariko bigenda abatazi koga muhumure hari utubaho duteganijwe tw'abatazi koga haleluya haleluya niba Imana irari imfungi zigakura zidafite base zidafite ba nyina zidafite ba anti mwagendeye kuki uretse akabaho Imana yabaremeye mwagendeye kuki ninde wari kubashyira mu ishuri ko ari akabaho Imana yabaremeye ninde wari kubabwira ngo bambara gutya uretse akabaho Imana yabahaye ninde wari kubabwira uko banywa n'uko barya ninde wari kubigisha kuvuga uretse akabaho Imana yabakene namwe muzi koga hari aho bikomera iyo harimo umuraba ntiboga iyo habamo umuyaga ntiboga uretse ijambo ry'Imana ryavuzwe niryo ribanyujije aho ngaho haleluya haleluya vana amaso aho ngaho waruyerekeje uyahanga ijambo Imana yavuganye nawe wizera Imana yaguhamagaye Pawulo yaravuze ngo ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora Pawulo yabwiye Timoteyo aramubwira ngo mwana wanjye mwohereje muri Efeso abaye abantu bari bazi ukuri barangije barakugoreka muri Efeso ari abantu bizeraga Imana barangije barabikera babivaho aramubwira ngo mwana wanjye Timoteyo uzizere Imana nubwo abantu batayizera ndashaka ko mwizera Imana naho bamwe batayizi naho bamwe batayize ariko mwizera Imana twongere tuvuge ngo amen twongere tuvuge ngo amen ndagira ngo dusenge Imana haleluya ngo Pawulo ahagarara kuri iryo jambo ngo amaze kuvuga ngo abazi koga nimwambuke byari bibaye itegeko noneho ngo mutware yarategetse aravuga ngo abazi koga nimwambuke hanyuma batabizi batangira kwibaza imibereho batangira kwibaza ibyo Pawulo yavuze niba biri busohore ariko ngo bagenda kutubaho tuvuye muri iyo nkuke inkuke nimeneka ntuzagira ubwoba ngo urapfuye ahubwo izabije kuguhereza akabaho ko kugenderaho icyaba mukizera Imana iyo abahamagaye iyo avuganye na haleluya haleluya hari n'abatare babonye utubaho hari n'abatarabonye utubaho ngo ariko ngo bagendera no ku bindi bivuye mu nkuge ibindi biva mu nkuge ntabwo nzi ibyari byo ariko byange bikunde rashaka kukubwira ko Imana ifite inzira zawe izo yanyuzemo intabara ishobora kutayigarukamo ngo igutabare ifite izindi nzira yanyuramo ibwira ngo mu nzira zawe unyuramo ndakwizeye ndakwizeye ibyo bavuga byose bica amazi birengeho wibitindaho ibyo nawe ubonesha amaso uri kubona ko inkuge yamenetse kandi ko ubuzima bwawe bwari buri muri iyo nkuge birengeho uvuge ngo nzabaho imisoro nizamuka uvuge ngo Imana yambwiye ko nzacuruza irazamuka tuzamuka ubwo abantu bwiki niba intambara mu kazi uzihorere zimuvinge zizereremo ariko uzibwire ngo mwantambara mwe uko mungana kose Yesu yavuganye nanjye ko mwaba kwicara aha mu kazi igihe atarakankuramo nzagakora bavuga bambiga bandoga banyanga ariko nzagakora ni Yesu wakamaye nzakagumamo twizere Imana ndashaka ko dusenga Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha narivuze ngo Imana ibahe umugisha haleluya haleluya
nzi ibintu bigusajije ntabwo nzi niba ubona inkuge yamenetse ntabwo nzi niba ubona gakondo yawe utari kuyibona ariko ngera wisuzume urebe niba imbaraga wari ufite ugisezeranwa iyo gakondo niba arizo ugifite uyu munsi wa none icyo ni cyo cyerekezo tugiye gusengeramo byashoboka ko ufite ubwoba ufite ubwoba urimo urareba inkuge yaramenetse urimo urareba ukareba hepfo ukareba haruguru ugasanga nta n'akabaho gahari hari ibindi utazi byavuye muri iyo nkuge bigomba kukubeshaho byanga bikunde bikagukura mu rupfu bikakwinjiza mu buzima nihakore baturirimbe ngo nubwo itagaragara ariko irahari n'izo nzira nubwo zitagaragara ariko zirahari si ngombwa kuzikwereka inkuge itarameneka ntabwo wazibona ariko inkuge nimeneka uzazibona niba yaranakumenekanye ukaba umaze imyaka itanu utarazibona nagira ngo nkubwire ngo zirahari nagira ngo twinginge mwarimu Jean Paul yigire hino adufashe gusenga icyerekezo cy'isengesho ni iki ngiki turashaka gusenga imana ikaduhumura amaso niba hari umuntu warucitse imbaraga akaba yumva zari zarashize hari ahantu yacogoreye hari ahantu yananiriwe uyu munsi yendahenda imana uyibwire ngo nsubiza ku rufatiro hanyuma nsingire gakondo yanjye gakondo irahari gakondo yawe irahari kandi ugomba kugera ahantu imana ishaka kugera aho ushaka kugera rero aho imana ishaka ko ugera wowe niho imana ishaka kuba ibiguteye ubwoba ibiguhindishije umushyitsi bibwire ngo kristo yaratsinze nagira ngo tugeje uru hanyuma dusenge imana ibaha umugisha mwinshi Amen. Nakado akihagaze hano dusenge n'abakozi b'Imana baze dufata umwanya dusenge twese duhagaze Imana ihimbazwe. Tuvuge cyane haleluya. Sanga uvuga haleluya. Umuntu utana ni bavuge haleluya. Mwese muhaguruke reka mbabwire Imana yacu ni Imana y'abazi koga n'abatazi koga. Amen. Mwanyumvise? Ni Imana y'abazi koga. Ni Imana y'abatazi koga. Mu rundi rurimi ni Imana y'abarize n'abatarize. Mu rundi rurimi ni Imana y'abanyantege nke ni Imana kandi y'abanyambaraga. Muranyumvise? Uko waba uri kose. Imana ifite inzira zirenze izo dutekereza. Nizo twabwiwe kugira ngo ize tugirire neza. Haleluya. Ikintu tubisaba, gisabwa ni ukuyizera gusa. Hanyuma ukayizera nk'uko Paul yabyizeye Imana aramubwiye ngo muri mwese ntacyo muzaba arabyizera kandi niko byagenze ikoresha uburyo rero ishatse bamwe baroga abandi bakoresha utubaho abandi bakoreshwa n'ibyavuye mu mwuge nk'uko yabivuze ariko bose barangiza amazi bagera ku nkombe hadapfuyemo n'umwe nk'uko Imana yabivuze nitwizera Imana izabikora nk'uko yabigambiriye twizera Imana Imana niyo kwizerwa Amen agiye gusenga ijambo wowe wize nanjye ndasengera ibindi byifuzo bisigaye tutasengeye niyo mpamvu Alphonse yabirangije mwanditse niyo mpamvu mutabonye agaseke hano mwanditse ari utanditse mwese mwanditse niba utanditse rero nicyo cyifuzo nawe agiye gusengera ariko twabirangije ntabwo tugiye gusubiramo nk'abikebagura cyangwa se nk'ababwira Imana itumva mwanditse niyo mpamvu agaseke mutakabonye ubwo ibyagaseke bizongera mu cyumweru gikurikiyeho ariko mwanditse kandi hari ijwi ryavuze ngo hari visa zagiye zigaragara bashyiraho vi ibindi mu mutima wumva hari ibintu biguteye ubwoba reka Claudine abisengere ariko ikintu usabwa wizere Imana yonyine hanyuma nanjye ndasengera ibindi byifuzo hanyuma umushumba aze nanone kudusohoreza Yesu abahe umugisha uri Imana ishobora byose kandi uri uwo kwizerwa ibihe byose turagushimiye urakoze kubw'ijambo ryawe Mana haleluya urakoze Mana kuko tugiriye imbabazi nyinshi kandi durahagurutse Mana turi imbere yawe hari abantu bari bahungabanyijwe n'umuraba n'umuyaga hari abantu bari batewe ubwoba n'ubwihebe n'intambara n'ibigeragezo barimo hari abantu bumvaga kurokoka kwabo ntako hari abantu bari bamaze kwibagirwa ibyo wavuze hari abantu bari bamaze kubyibagirwa ariko kandi tumenye neza ko inzira zawe zirenga izo dutekereza mu mitima haleluya inzira zawe zirenga izo twebwe twibwira ibyo wavuganye natwe ubinyuze ahashoboka n'ahadashoboka ariko ukabisohoza wa Mana we ishobora byose ndasenze abo
abantu baremera amashimwe hamwe n'ibyo banditse hamwe n'ibyo batanditse hamwe n'ibyo bifuza hamwe n'ibyo bategereje ndasenze ubahumurize imitima nanone irihumure ribagereho bongere bakwizere bongere bagukunde bongere bagutegereze abari bacitse intege ubasubize mu imbaraga urakoze Yesu haleluya shimwa Yesu abari bananiwe ubongere imbaraga abumvaga birangiye ubasubize mu intege kandi bakomeze bizere ku ibyo Imana yavuze ku mushinga yatangije izana usohoza ubwo bubashura bufite twizeye tudashidikanya kuturemeye amashimwe kudusubije mu nzira zo kukwizera kudusubije mu nzira zo kubana nawe mwami uhabwa icyubahiro ntabwo tuzongera gusubira inyuma ntabwo tuzongera gucogora mu kukwizera ntabwo tuzongera kunanirwa ahubwo yaraye nonaha dusezeranye nawe isezerano rishya ko twongeye kukwizera haleluya twongeye kukwizera kuzakora ibirenze ibyo ngibyo urakoze turagushimiye icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu amen dukomere Yesu amashi haleluya tujye gufata umwanya wa kandi twongere dusenge turacyari gusenga turacyari gusenga tugiye guhindura page tugiye guhindura page y'isengesho ryacu tugiye guhindura page y'isengesho ryacu wicika intege imana iri kukumva wicika intege imana iri kukumva tugiye kwakira noneho tugiye gusenga isengesho ryo kwakira ugiye gusenga isengesho ryo kwakira ibintu wumva ukeneye mu buzima bwawe ubyaturire muri riteraniro tangira ubyaturire muri risengesho ibintu wumva ukeneye ibintu wumva ukeneye bigomba gutura iwawe bigomba kuba mu buzima bwawe bigomba kuba mu rugo rwawe bigomba kuba mu kazi kawe bigomba kuba ku buzima bwawe tangira ubyature tangira ubyature tangira ubyature tangira ubyature tangira ubyature ubyature n'ijwi rirenga ubyature n'ijwi rirenga tangira ubyature tangira ubyature tangira ubyature byature byature ibyo ukeneye byature ibyo ukeneye byature ibyo ukeneye atura umugisha mu rugo rwawe atura umugisha mu rugo rwawe atura umugisha mu rugo rwawe nta wundi wabikuvugira nta wundi wabikuvugira ni wowe urabyivugira wenyine ni wowe ugomba kubyivugira ni wowe ugomba kubyivugira ni wowe ugomba kubyivugira imana yagukuyeho ibibi bya bindi wamaganye imana yabyirukanye ubu ni umwanya wo kwakira ibyiza ubu ni umwanya wo kwakira ibyiza kandi nibyo imana ikwifuzaho yaravuze ngo nzi ibyo nibwira kubakirira ntabwo ari ibibi ahubwo ni ibyiza ngo kandi impamvu mbivuze ni ukugira ngo mbarebwe mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma senganye nawe irisengesho senganye nawe irisengesho ugomba kwatura ubwenge ku bana bawe ugomba kwatura ubuzima ku bana bawe ugomba kwatura urugo rwiza ugomba kwatura urugo rw'umugisha ugomba kwatura urugo rw'umugisha ugomba kwatura ibyiza heba ya boya fo de la stere boria byature imana iri muri riteraniro imana iri muri riteraniro yiteguye kuguhereza yiteguye kugusubiza imana iri muri riteraniro
yiteguye kugusubiza. Imana yiteguye kugusubiza. Imana iri muri iteraniro yiteguye kukumva. Yiteguye kukumva. Ntabwo uzakorwa n'isoni. Ntabwo uzamwara. Oya, aturi imbaraga. Aturi by'imbaraga. Aturi by'imbaraga. Aturi by'imbaraga. Aturi by'imbaraga. Imana twiringiye ni inyembaraga. Imana twiringiye ni inyembaraga. Aturi by'imbaraga. Ndikumva hari imbaraga zikutabara. Ndikumva hari imbaraga zikutabara. Zoherajwe muri iteraniro. Numva hari imbaraga zikurengera. Zoherajwe muri iteraniro. Numva hari imbaraga zigukiza. Zoherajwe muri iteraniro. Hari ibintu bidasanzwe. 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 Imana ije kubgawe. Imana ije kubgawe. Imana ije kubgawe. Saleboriada. Feya sikaradra. Ntabwo ari umwanya w'intege nke. Ni umwanya wo kwakira. Satani yarazi ko ibyawe abishyizeho iherezo. Ariko Imana ibyangiye muri iteraniro. Imana ibyangiye muri iteraniro. Satani yarazi ko utazagira agaciro. Ariko Imana iguhereye agaciro muri iteraniro. Satani yarazi ko uzahururira. Ariko Imana iguhereye guseka muri iteraniro. Satani yarazi ko uzahora uzerera. Ariko uwo mwuka Imana igukuyeho. Imana igukuyeho umwuka w'uruzerero. Imana igukuyeho umwuka w'uruzerero. Satani yarazi ko ntawe ugukomoka uzagira agaciro. Ariko Imana ikwemereye agaciro. N'abagukomokaho bazagira agaciro. Iryo ni ijambo ry'ubuhanuzi. Talabori adrahi. Sabo yaponiyafo. Hallelujah. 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 Ukora ibikomeye muri iteraniro. Ukora ibikomeye muri iteraniro. Abanyamya baro bagiye kuzura ishimwe. Hallelujah. Ntabwo turi gutera baraza. Ntabwo turi gutera baraza. Ibi bifite ubuzima. Byaraturengeye mu gihe gikomeye. Mu gihe gikomeye byaradutabaye. Twatakiye Imana turi mu makuba. Imana idukiza amakuba yacu. Twatakiye Imana tubona bikomeye. Imana iradutabara. Twatakiye Imana tudafite agaciro. Imana iduha agaciro. Ntabwo turi gutera baraza. Ibi birakora bifite ubuzima.